Rushirabwoba bwoba emabure ni umuhinzi wabigize umwuga umaze imyaka icumi ahinga imboga azisimburanya n'ibinyamisogwe mu gishanga cya rufigiza cyo mu murenge wa kinyinya wa karere ka gasabo uyu muhinzi ubarirwa mu baciriritse avuga ko muri uyu mwuga agikenewe ubufasha mu ikoranabuhanga ubumenyi n'ubushobozi kugira ngo abawukora bawubonemo inyungu agerageje guhengisha imashini za Rabu usanga bihendutse cyane kurusha abahinzi basanzwe bamusuka kuba umuturage ashobora kuvuga ngo agiye gukora irigasiyo birasaba amafaranga menshi ntiyabona amafaranga ashobora muri irigasiyo n'amafaranga ashobora mu gushaka imbuto ndetse no guhingisha twe twasabye Minisitiri ko nibura leta yatwunganira ikadushyiraho iyo irigasiyo twe tukajya tuyishyura buri gihembwe kugira ngo umuhinzi yumve ko ibyo bintu bitanga umusaruro ni uko abanza akigishwa ndetse akakora n'urugendo ushuri ahantu byakozwe ugasanga nyine kugira ngo abyumve ko birimo inyungu atari bya byo kuvuga ngo bibonye byuhira ariko akumva agaciro kabyo akamenya n'ukuntu agomba kuko gukoresha asiyo no kuhira bisanzwe ntaho bihuriye usanga twuhira duha igihingwa uh, amazi kidakeneye byongeye kandi uyu muhinzi avuga ko hari izindi mbogamizi zikwiye gushakirwa umuti kuko zikizitira abakora uyu mwuga duhura n'ibiza bikaa tuzahaza nkunugewe bimaje kungiraho imyaka itatu yose urumva n'akaderi mfite muri banki kukwishyura ni ikibazo ntabwo ndarangiza kukwishyura ni ikibazo no kugira ngo nongere mwohore nabyo ni ikindi ikindi nanone ni kutagira inshuwarensi mu buhinzi minagri irunganira muri inshuwarensi ibigori n'umuceri ngira ngo ni ibyo ngibyo ariko imboga usanga imboga turi muri risike no kugira ngo banki iguhe amafaranga yo kujya ishobora mu mboga ni ikibazo gikomeye cyane mu nama yateguwe na minisiteri y'ubuhinzi n'ubworozi ku bufatanye n'ikigo cya afurika gishinzwe guhanga udushya mu buhinzi african agriculture technology foundation yahuje impuguke n'abafatanyabikorwa mu buhinzi igamije gusuzuma uruhare rw'ikoranabuhanga mu kuzamura ubuhinzi bukorwa mu buryo buciriritse umuyobozi mukuru wa rab dr karangwa patrick avuga ko leta yihaye inshingano zo gufasha abahinzi muri gahunda nyinshi kugira ngo batere imbere politiki ya leta y'ubuhinzi n'ubworozi cya mbere ihuriza hamwe abahinzi bato icyo twita landi yuzu konsolidasheni kwishyura hamwe gukora mu makoperative noneho uko bashyizwe hamwe uko bari hamwe niko imbaraga zishobora kwiyongera ariko si icyo gusa ntibirangirira ahangaha kubashyigikira harimo noneho n'icyo twita sabuzidi nkunganire ya leta hari ukunganira hari nk'ubu byerekeye nyongeramusaruro ku buryo ikiguzi cy'imbuto ikiguzi cy'ifumbire kiba umuhinzi atanga amashyi cyane ubu byerekeye kuhira buriya leta imwishyurira mirongo itanu ku ijana murabona ko mirongo itanu ku ijana hatangije n'ubwishingizi mu buhinzi umwe mu bayobozi b'ikigo cya’ Afurika gishinzwe guhanga udushya mu buhinzi dr kayode sani avuga ko icyo kigo kizakomeza kongera ubufatanye n'inzego zose kugira ngo ubuhinzi buhinduke umwuga winjiza amafaranga dufitanye imikoranire na minisiteri y'ubuhinzi n'ubworozi ndetse na rabu kugira ngo twemeranye ko ikoranabuhanga ryakwifashishwa mu rwanda rigafasha ba bahinzi bo ku rwego ruciriritse kuzamura igipimo cy'umusaruro babona noneho bakagera ku rwego rw'ubuhinzi bwinjira mu bucuruzi bukabyara amafaranga ikigo cya afurika gishinzwe guhanga udushya mu buhinzi kivuga ko ubushobozi buke bw'abahinzi baciriritse bubagiraho ingaruka ndetse zikagera no ku bihugu kuko batumiza ibiribwa hanze y afurika bifite agaciro k'amadolari amerika, guhagati, ya amerika abarirwa hagati ya miliyari itatu n'eshanu na mirongo itanu buri mwaka jyon bica mu mpaka televiziyo y'u rwanda i kigali